Inshuti bavandimwe, reka mbasuhuze mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, ubuntu n'amahoro bye bibane namwe mwese. Dushimye Imana rero yongeye kutugeza muri uyu mwanya mwiza, wa mwanya tugiye kwigiramo ibyanditswe byera mu ishuri ryo ku isabato. Uwiteka rero ahabwa icyubahiro. Tumaze iminsi twiga mu cyigisho cya 8 kivuga ngo imbaraga y'umuzuko wa Kristo. Twasanze kuzuka kwa Kristo kwaragize uruhare runini cyane mu myizerere yacu, mu myizerere y'abakristo, kubera ko twabonye ko nubwo Kristo yari yaraje mu isi aje kudupfira, ariko iyo adupfira ntazuke ntacyo byari gutanga. N'ubutumwa twigisha ntacyo bumaze, ndetse no kwizera twizera ntacyo kuba kumaze. Rero kandi nta nubwo tuba tuzazuka. Yesu Kristo yarakoze aradupfira, ariko arazuka kugira ngo tubone ubugingo. Kandi noneho twibuka ko inatubwiye ko nubwo azutse, nubwo tuzazuka, ntabwo bihagije, azabaje kugira ngo adutware aho ari, kugira ngo natwe tuzabeyo. Ndakwifurije nawe rero. Tugiye kureba rero ibyo muri make, ibyo twakwiga cyangwa twakomeza tukiga no kuzirikana, kubera ko iyo twize icyigisho cy'icyumweru ntabwo bisaba kugira ngo birangirire aho ngaho, ahubwo bisaba kugira ngo tujye dukomeza kwibukiranya ibyo twizemo, mbese twakuye mu iki, kugira twe kujya twigira aho gusa. None tuzazirikana iki muri iki cyigisho cy'iki cyumweru kandi dufite? Reka turebe amagambo aboneka mu gitabo cyitwa Uwifuzwa ibihe byose, cyanditswe na Ellen White. Turasoma ku rupapuro rwa 416, ariko mbere yuko dusoma, reka manze mbibutse ko muri kumwe na Eveline nk'uko bisanzwe, maze rero dukurikizeho gusenga. Data wera ukiranuka, murengezi w'ubugingo bwacu, urakoze. Uri Imana ihoraho, uri Imana isumba byose, uri Imana ivuga bikabategeka bigakomera. Ngaho Data mwiza, tegekera muri twebwe kugira ngo tubashe kumva no gusobanukirwa, kandi njye guhora ku ngoma, tubashe gutegereza uriya munsi ugiye kuza, tukazaba n'umwami wacu Yesu Kristo. Ngaho rero ibidukwiriye uduhere ubuntu mu izina rya Yesu, amen. Ubumana bwa Yesu ni ubwishingizi ku mwizera wese ko afite ubugingo buhoraho. Yesu yaravuze ati, unyizera naho yaba yarapfuye azabaho, kandi umuntu wese ukiriho unyizera ntazapfa iteka ryose. Nibyo koko, uwizera Yesu Kristo naho yaba yarapfuye azabaho. Noneho arongera avuga ngo, mbese wizeye ibyo? Aya magambo Kristo yavuze ryari? Twibukiye amagambo Kristo yavuze igihe Lazaro inshuti ye yari yarapfuye, ndetse ngo yaramaze iminsi 4 mu gituro amaze no kubora. Noneho rero ajya iwabo w'abakobwa babiri bari basigaye, bashiki be Mariya na Marita. Noneho rero agezeyo bamubonye, ntabwo bamubwiye, ni nko bamubwiye nabi bati, ubundi ko twagutabaje ngo uze gutabara inshuti yawe, ntuze, yewe no gupfa apfa ntabwo waje kudufasha kugira ngo tuzike, none uje gukora iki? Ari nk'uyu munsi natekereza ko ariko twamubwira nabo, kandi ntabwo bari bishimye, ariko nyine kubera bamwubahaga, ari inshuti yabo, nta kundi bari kubigenza. Baravuze ati, none se mwami uje he? Wikwirushya rwose, yarapfuye kandi baramushyinguye, iminsi irashize. Ariko Yesu yarazi icyo avuga, aravuga ati, oya, ninjye kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azabaho. Yabwiraga Marita ati, rwose mbese koko wizeye ibyo? Ahangaha rero Kristo muri make yerekezaga ku gihe azaba agarutse, niyo kuzuka n'ubugingo. Ariko byose bizagaragarira hehe? Igihe azaba agarutse. Abantu twabonye ko bazazuka, barazahora bapfuye bizeye, bazazuka, bazukira ubugingo buhoraho, bambikwe ya mibiri itarwara, ya mibiri itabora, ya mibiri itababara, ya mibiri itagajuka, ya mibiri myiza, ya mibiri atari wa mubiri wa mbere wa Adamu watsinzwe, ahubwo wa mubiri wa Adamu wa kabiri ari Yesu Kristo, wa wundi watsinze, wa wundi wapfuye kandi akazuka. Tuzambikwa rero umubiri w'ubwiza wa Yesu Kristo. Nicyo gihe rero Yesu yavuga ati, rwose unyizera naho yaba yarapfuye azabaho. Icyo gihe rero abantu b'intungane bapfuye bazazuka bafite umubiri udapfa, uko nemaze kwivuga. Naho kandi ab'intungane bazaba bakiriho bazimurirwa mu ijuru nabo badapfuye. Igitangaza rero Yesu yendaga gukora azura Lazaro mu bapfuye cyashushanyaga umuzuko w'intungane zose zapfuye. Isi yahinze umushyitsi cyane ubwo umwana w'Imana yahamagaraga abakiranutsi basinziriye ngo bazuke.
bitabye uko guhamagara, maze bazuka bambaye ubwiza no kudapfa, batera hejuru bati, kunesha urupfu n'igituro, wa rupfu we, urubori rwawe rurihe, uwa gituro we, kunesha kwawe kurihe. Ni amagambo dushobora gusanga mu rwa mbere rw'Abakorinto mu gice cya 15 ku murongo wa 55. Nuko abera bakiri bazima ndetse n'abera bazutse bahanika amajwi yabo, batera hejuru mu ijwi rikomeye ryo kunesha. Imibiri yari yaramanutse mu gituro ifite ibimenyetso by'indwara n'urupfu, yazukanye ubuzima n'imbaraga bidashobora gupfa. Amen. Abakiranutsi bari bakiri bazima bahinduwe mu kanya gato, mu kanya nk'ako guhumbya, maze bazamuranwa n'abari bazutse bajya gusanganira umwami mu kirere. Mbega iteraniro ryiza! Inshuti zari zaratandukanye, zaratandukanijwe n'urupfu, zongeye kubona umutazongera gutandukana. Natwe rero igihe nikigera Yesu azaba agarutse, duhumure. Hari abavandimwe bacu twabuze, hari ababyeyi se, hari abana twabuze, hari inshuti, muri make buri muntu wese uwo yagiye abura ariko akaba yaramubuze yizeye, noneho kandi nawe akaba yizeye byanze bikunze igihe kigiye kugera, impanda y'Imana ikavuga Yesu agarutse. Noneho rero abasinzire mu bituro bakazuka, n'abazaba bakiriho bagahindurwa, tuzongera kubona n'abandi bacu bose babandi bagiye bapfa kuba turi abana kugeza uyu munsi wa none, abapfuye bose tukabaririra bakagenda bikarangira, bose Imana igiye kuvuga tuzongera tubabone, urupfu ntiruzongera kubaho ukundi, koroga ntikuzongera kubaho ukundi, iyi mibiri twambaye, iyi mibiri ipfa, iyi mibiri ibabara ntabwo izongera kubaho, tuzaba n'umwami wacu iteka ryose. Nibyo nkwifurije, nanjye ndabyifurije, Uwiteka azatubashishe kugera aho heza. Data ukiranuka, murengezi w'ubugingo bwacu, ni ukuri turagushimye, tugushimiye Data wera, tumaze gucumura, kuko ibihembo by'ibyaha byari urupfu, ntabwo wemeye ko tuzapfa rwa rupfu, ahubwo Data mwiza rero urateganije uko bizagenda turamutse ducumuye, nuko nyaguhora ku ngoma wohereza umwana wa Yesu Kristo araza aradupfira ku musaraba, ntitwaba gupfa, arapfa, arabazwa. Twabonye ukuntu byagenze kubera urukundo rwinshi, yababajwe ku musaraba, yatewe imisumari, yaratutswe, yarakubiswe kugeza ubwo yicwa nabi, abahisi na bagenzi bose baramukobye, baramuseka. Data mwiza, byose byari ku bwacu, ndakwinze Data mwiza, ujye utuma tubiha agaciro uko bwije n'uko bukeye. Ntabwo byahagarariye gusa Data, umwami wacu yarapfuye, amaze gupfira ku musaraba, arashyingurwa, ajya mu gituro, ariko Data ushimwe kutemeye ko urupfu rumuherana, yarazutse. Uyu munsi wa none niyo nsinzi ufite kubera ko yazutse, natwe tukaba twizeye ko ari abacu babuze, igihe agiye kuzagarukira bazazuka. Natwe Data mwiza, ntituba tubarapfuye, igihe kizagera dukanguke tuve muri bya bitotsi, kandi naho yagaruka ubu tukiriho Data wera, nk'uko Pawulo yari azi ko Yesu ashobora kugaruka bakiriho, ariko Yesu biragaragara ko atazagaruka Pawulo akiriho kubera ko ntakiriho. N'uyu munsi rero natwe ashobora kugaruka tukiriho cyangwa tutariho, ariko icy'ingenzi Data mwiza, tubashe kwitegura nk'uko bikwiye, twitegure kandi twiteguze n'abandi. Data icyubahiro gikomeze kibe cyawe uyu munsi n'iteka ryose, kandi Data wera, ntabwo turangirije aha ngaha, turacyakoze ibyisho byacu bya buri munsi, kugeza igihe tuzaba tutakiri muri uyu mubiri. Uzabana natwe Data mwiza, ujye uduha ibidukwiriye Data, bitandukanye n'ubushake bwawe, kandi nyaguhora ku ngoma, ibyo ushaka, ibyo ushima, ibyatuma ukomeza guhabwa icyubahiro byonyine gusa, ibyo tugusabye kugira ngo biduhere ubuntu, ari njyewe, umuryango wanjye, n'imiryango y'abakunzi b'umusaraba, twese Data mwiza, turakwinginze byose ubiduhe nk'uko ushaka, kandi biduhere ubuntu, mu izina rya Yesu, amen.